W'umwari, oya, mundebere aya masahani, mundebere ngo nanjye mfite mushiki wanjye. Ubu si ibi ni ibiki? Ariko abantu bazima bari sérieux, ni gute mute umuntu w'umukobwa bwa mundebere ibi bintu ni ibiki koko ku mukobwa w'umwari? Njye nababwira ngo hari abantu baba badashobotse. Njye uri umwe mu bantu badashobotse. Uzasubire mu cyaro ujye guhinga ibishyimbo, kuko ibintu byo guhora wicaye hano ntabwo Ahubwo se Umva, haguruka vuba, haguruka ujye ndeka, haguruka ujye ndeka, koza ibi bintu. Ndeka. Oya, nawe murafatanyije. Ndeka. Ibi bintu mwirirwamo ni ibiki? Oya. Mwirirwa ngo muri Ndeka. ku ma YouTube. Nta musaza w'umuntu. Ubundi icara hano tunaganire, nta musaza Abantu w'umuntu. bazima kwirirwa mu matelefone, mu ma YouTube, ngo interineti. Ejo nanjye wifi ntabwo nzongera kuyigura. Uzayibona. None uvuye kugira ngo Ntabwo nawe wishyura uzeye inzu wenyine. Mukayitasi cyangwa Oya, please, no. Mana yanjye koko, ubu koko Urumva? Agahinda karakanyagwa. Ubwo urumva umugabo. Agahinda karakanyagwa. Akira ngaho. Ako. Akira, akira. No, Akira, gabanya. akira. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ucisha imana. Umwanda gusa, umwanda gusa. Guys, umutari yaje kunsura mu rugo. Hano niho mu rugo nk'uko mubizi. Moto meze nakwakiye. Nagusuye. Ahubwo se turabifata nk'agasuzuguro? Ese wowe, umuntu uri gusakuza ubundi we ninde? Turabifata nk'agasuzuguro ko ngiye mba ndi muri hoteli. Reka ngufungure iyihe? Ejo yageze ndasanga Joye ukunda abashyitsi. Njye nkunda abashyitsi imana. Guys, ubu rero mba ngira ngo mbereke uko ubuzima bwanjye bwose buba bumeze, uko ibintu byose bimeze. Iyo umuntu agusuye ugenda utoramo kamwe kamwe. Wumva umeze neza ariko? Ameze neza, ibintu nta muntu. Biri sérieux, sinari ngwerutse gusa. Imana ishimwe ubwo umeze neza. Kaninjira, ariko kaninjira. Ushaka kunyemeza. Joye. Karame. Bimeze bite? Ni sawa. Jyana utu tuntu hariya mu Ariko ubundi wowe, ubundi ubu numa kugira ngo Si bite byawe? Si wajya umenya ko ndi musaza wawe kandi nkaba nkukuriye? Akira, murimo muranywa se? Uyu ni uwahe? Ni motari. Muta, bimeze Se bite? ko mbona uje wigije nabi? Dore twaba turi mu kiganiro. Akira, akira nge. What the Jyana hariya vuba ariko. Man, ntugatume nukana. Uyu Mujyana se ndi ubwo umugore wawe, ubundi urigaragaza ku mushyitsi. Uzashaka umugore. Ubundi motari, ibi bintu birakwiye? Ako rero ngewe hari ikibazo njya nibaza: uyu muntu ntabwo anyubaha, muta. None se ni gute njye mvuye mu kazi ndarushye? Niba ari mushiki wawe ntukamusuzugure ngo ujye None se kuba Ngo araje yanjyaniriza ngo ari inkweto, gukuramo inkweto. nanjyaniriza inkweto muntu zariye. None se ubu uyu ni umukozi? Ndi umukozi wawe se cyangwa ndi umugore None wawe? se kankubaze, ni Ukareba ngombwa ko na kamera iriho neza. Ubundi mujye Ariko se ubundi ibyo mwigaragaza. bintu muba mwirirwa murimo muba muri mu biki ubundi? Mujye mwigaragaza. Umuntu aza ubundi, ibi bintu birabahemba? Ibi bintu birabahemba ko ari byo ngemba nshaka? Oya. Zanira ibiryo nirire, dore reka. Nta biryo bihari. Ngo iki? Nta biryo bihari. Ariko ye, none se ubwo urumva ibyo bintu bishoboka nyine? None se kuri uje ufite itikubita? Oya, njye Mana, reka ntukamusuzugure ngo nuko Umva, nimba wumva wakuze wabyimbye, genda ushake abagabo. Man, ntugasuzugure umuntu ngo nuko ari umukobwa. Yego we. Nta nubwo ubu bufata bwanyu sinanabunywa kuko ndabizi yabunsuzuguriraho. Nayinyweho, nayinyweho. Ntabunsuzuguriraho rwose kandi njyewe Ahubwo jya koza ibyombo. Ariko ubu nawe waba ufite mushiki wawe ubukora nk'ibi bintu? Ankora ibiki? Oya man, Nk'ibi iyo bintu ufite man, urumva uba ugomba kumutwaza Yego, gakeya, tugomba man. kumvikana. Erega mwese Oya, umva nkubwire, banza ugende uzanire basi wenda ibyasigaye Na ibyaraye. akose musaza. Genda uzanire Man, ibyaraye. umuntu aba agomba kurya ibiryo byaraye we. Kandi aka kaginga nzajya nkakubita, kandi nimukubita ntimuzagire Gakubitwe Umva. n'inkuba. Njye uyu murezi nzajya mukubita Man, ni mushiki kuko wawe, aransuzugura Tujye twubahana, man. Uyu si umushyitsi se? Si motari n'umuzi? Mutari Ngo numva uraje ngo joye, ngakira, ngo genda umbikire, numva motari ngo ngakira. Motari, mwirirwa mukorana ubuntu bw'ubudehe. Ngakira ngo nkuriramo inkweto. Ibyo bintu ubundi birahemba? Birahemba ibiki? Ku buryo ataza ngo tuzajye tujyana mu kazi, tujye gukora ikiyede. Yewe! Ukwezi ni gupfa tuzana ifu y'igikome, imiceri Ase ko n'akawunga. numva ubundi wabyimbye, wabaye iki? Oya, N'ibyombo nimba wumva wakuze uzagenda ushaka abagabo. Abagabo se kuri Kuko njye kubwira ngo nanga nzajya gushaka mushiki abagabo? wawe ni umuntu naramuzanye, yavuye mu cyaro, mama arabizi neza ko. Arabizi ko njyewe abana na musaza we. Ubu ni byiza ngo azumve ngo namwirukanye. Ariko reka nkubaze ikintu. Ariko yanakora n'igikomisiyoneri. None se cyo ko cyamunaniye? Ntabwo ndi umukomisiyoneri muri ngo mwirirwa muri ibi, ngo mu mavidewo, ngo ibi ntabwo ibi birahemba. Ibiki mani, ibintu byose ntabwo warebera ngo birahemba, ahubwo ikintu wikundira mani nicyo ukora mani. Ukuramo password twirebere ibitente ahubwo. Iyo niyo revo. Uje ufite umunwa uri kumva utongana. Njye ntabwo ibi bintu njye nabyemera, nta nubwo njye nabikunda, ntabwo nabikunda rwose. Dushyiremo nuza ikiramo twikinire game. Zibaho nawe. Niba umuntu agusaka akavuga ati aruhure mu mutwe, karuhukire muri njye ntabwo ibi bintu nabyemera. Ese ko numva uri kutumanga ufite ikihe kibazo? Ngaho ndebera kweli, ngaho ndebera ibi bintu ni iby'umuntu w'umwari. Oya mundebere aya masahani, mundebere ngo nanjye mfite mushiki wanjye. Ubu se ibi ni ibiki? Ariko abantu bazima bari seriye ni gute umuntu w'umukobwa? Njyewe nta n'ibyo nkura hano, njyewe mba numva mbabaye. Ubuzanye ibyombo hano, mba numva mbabaye pe. Uzanye ibyombo hano kugira ngo ibi bintu ntibibaho rwose. Kwanza ndekera telefone uzuminga, mundebere ibi bintu ni ibiki koko ku mukobwa w'umwana? Njye nababwira ngo hari abantu baba badashobotse. Njye uri umwe mu bantu badashobotse, uzasubire mu cyaro ujye guhinga ibishyimbo, kuko ibintu byo guhora wicaye hano ntabwo. Umva, haguruka vuba, haguruka ujye koza ibi bintu. Nawe murafatanyije. Ibi bintu mwirirwamo ni ibiki? Mwirirwa ngo muri kuma YouTube. Nta musaza w'umuntu ubundi kera hano tunaganire. Abantu bazima kwirirwa mu matelefone, mu ma YouTube, ngo interineti. Ejo nanjye ntabwo nzongera kuyigura. Noneho tumenye uzayihora. Reba ibyo uje kwerekana hano. Ubu uku ni ugusuzugurwa rwose. Ibi bintu ntabwo wowe ntabwo wakoze ibyombo, ntabwo wabyoza. Inshingano z'umukobwa, inshingano z'umukobwa se ni uguhanira. Ubu se hano ntabwo ari njye wahakoropye mani, mwagiye mureba. Gukoropa ni kimwe no gutunganya amasuku. Nimba njyewe ubwanjye njya mu kazi nafite imyenda nambara, uri mukobwa nyabaki uri hano mu rugo. Ndi umugore wawe, si ukumenyera ibintu byose. Abana b'iki gihe ariko babaye. Ariko mota. Yego ja, mota cyane. Mbese ugiye kujya unsuzuguza n'abandi. Uyu we namuterura nkamuta hanze. Uramuterura? Mane uri ni iwacu, nta mpamvu yo kugira ngo nawe uzeye. Mukayitasi. No. Yanjye koko agahinda karakanyagwa, agahinda karakanyagwa kumva ngo nuje wese ansuzugure. Kera umukobwa wasangaga ari mu bintu by'amasuku, akora amasuku, afurira musaza we, amwubaha. Tujye tuvugisha ubu njye nshaka umukozi kandi uba wiriwe hano. Tujye tuvugisha ukuri, si ndi umugore wawe, uraza ugataha kandi wasanga aka gatipe kaguteye inda. Ibi bintu ntabwo bibaho. Njye mbasanze hano muri salo, reba intebe muba mwicaye rwose nta kibazo na kimwe. Ibi bintu none se nimba ushyushye bingana gutya, ubundi ni benshi cyane. Reba Mukansabike wo kwa Nyiransara, urumva bamuteye inda. Esiteri bamuteye inda bitewe n'uko atungiraga musaza we. Yashyushye tumujyane muri ariko gushyuha gusa. Nimba ari umuntu utabasha kumwumvira nka musaza we ngo yumve ngo umva iki kirazira, iki ntabwo ari icy'umukobwa w'umwari. Ibyaha ni ukwirirwa wicaye mu ntebe urimo urareba ngo bansabi, urimo urareba ngo reka twumvikane. Ngaho gabanya ibyombo kandi unateke. Ndaza byose ndabikora kuko n'ubundi si wari usanzwe ubikora, kuba wari usanzwe nicarana. None ni ngombwa ngo ngaragaze mu bashyitsi ko njye nashoboye. Si wowe wazanye umunwa se? Ikindi noneho Imana ishimwe mwabikoreye imbere ya kamera. Ubundi wowe umugore muzashaka kiriya gikamera nzakimena so seriously, kuko ibi bintu birambabaza cyane. Kamera igura miliyoni zingaho ukibeshya. Siko twabipfa. Ibi nibyo byararuye abana bacu. Babyeyi baratunaniza mani. Ibi bintu nibyo birimo biratuma abana batatubaha. Uyu musaza watazakunaniza. Wowe uzamwishingira. Utumviye musaza ukeka ko wazakumvira wowe uri ehe. Noneho aka kanya nanjye mpagaze mu cyimbo cya papa we kuko niwe tubana hano. None arajya kuhamagara. Wowe wajya ureka kunsebya umva igihe uba wansebereye. None abantu bose si babibona. Ibyombo nagusabye. Oya akira isahani. Akira ngaho. Akira. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Umwanda gusa. Umwanda gusa gaye. Gamutubwire ko umva we wagabanyije iki ku bundi wowe. Turakurera gute? Ako babyeyi namwe bantu warambyaye. Namwe bantu murera. Murareba usanze abantu twifitiye amahoro uza kutubuza. Umuntu aba yarushye avuye ku kazi ananiwe, abantu ugasanga barimo barazana ibintu. Bakunzi banjye ndabasezeye. Imana ibarinde. Kanjye koza ibi byombo. Uyu muhungu ndababujije ntimuzamugire umugabo wanyu. Batazabagira umugabo wawe. Oya nabo nimba kuko babona ibyo mvuga atari byo. Nari ibi nibumva ibyo uvuga. Uzi ko noneho uteye nk'umukecuru we. Uteye nk'umukecuru. Umukecuru ugirira ishyari umwana we. Araza akajyaza hari nk'umuntu waje gutereta umukobwa. Akazana ibintu ngo dore ibi ntibyogeje, nakoropye nateguye hano muri saro hasa neza, ntacyo nakoze, nagufuriye haranze imyenda, ntacyo nagukoreye. Nta shyari nakugiriye, nuko mbagira ngo tuganire nk'abavandimwe. Reba ukuntu aje akikarakaza ukaburahurutuye ibyombo kuri ubundi twagiye twumva. None se ibyo ngibyo ngewe ntanabyihanganira ari umuntu ushobotse. Nkamenya nimba akuze nabimbwire mushyingire. Dufite abasore benshi bamugendaho navuge mbamuhemo pasi. Bye guys, gumana umunwa wawe. Bye bye, ndabakunda. Imana ibarinde, mwakoze kubana natwe. Hari igihe uzakagira, hari igihe akugahinda uri kwiyatura uzakagira, ukaba ugafite, ukaba ukagira. Uzasenga Imana buriya izagukiza agahinda. Ahubwo se afite akahe mota? Njye kwiryamira nyine. Genda woze bino byombo. Bari wowe ujya kubyoza. Urakoze. Bari wowe ujya kubyoza. None se byagenda bite? Jya kubyoza. Byagenda bite? Genda ubyoze. Uri kumva? Ako guys, agahinda karakanyagwa nikica kagira mubi. Umva mota urandebera we, umuntu uje kudutezaho induru twari twibereye mu byacu. Nose urabona hari uko mba ntagize. Umva guys, bye. Uriya ni musaza wanjye. Uyu ni umusaza wanjye guys. Tugiye kujya tumukorera amafaranga, ntabwo twabibabwiye ariko tugiye kujya tuyakora guys. Yakiya ko ngiye kujya mukora amafaranga. Agiye kujya mukora amafaranga, dukore puranka turimo turanywa amafaranga. Yego, sawa bye guys, ndabakunda, mugire ibihe byiza. Ariko agira umujinya mubi, agira umujinya mubi nk'uw'ingurube. Bye. Ingurube se igira umujinya? Dusezera abantu bashoboye. Ntuzabasezera ute? Se kunywa fanta nk'unywa amazi, ureba urayimaze. None se wayinywa? Kukwakira nk'umushyitsi biragatsina. Basezera abakunzi banjye, turabakunda cyane. Ngasezera nyine abakunzi banjye, tujye mu bindi, tujye no kumusaba imbabazi rero. Turabasezeye bakunzi bacu baye. Ibihe byiza. Mugire amahoro n'amafaranga.